Ni ababyinnyi b'abahanga, bakaba abaririmbyi beza cyane ku ruhando nyarwanda n'uruhando mpuzamahanga. Baririmba gospel bimwe bya nyabyo kandi bagakundwa na buri umwe. Indirimbo zabo zagiye zamamara haba muri kino gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ahandi hose. Bakoze uturirimbo twiza dutandukanye, nk'aho two wagenda umenyamo muri two twose bagiye bakora, wamenyamo nk'Ibuye, Papa, Adonai ndetse Usisite n'izindi zitandukanye. Aba ngaba nubwo bakoze indirimbo ikamamara yitwa Yebo, ikarebwa n'abantu benshi, ntabwo yigeze isohokera ku muyoboro wayo, ahubwo yasohokeye ku muyoboro wa MI Music cyangwa se Murindahabi Irene Music. Gusa uyu munsi wa none ibintu ntibimeze neza. Ubyumve neza ko Vestina na Dorcas bamaze gutandukana na Murindahabi Irene. Ubu ngubu ntabwo bakibarizwa mu nzu ya MI Music. Byagenze bite rero kugira ngo basezere babe batakibarizwa no muri ino nzu? Wageze kuri Eleza TV Media, naho njye uteze amatwi nitwa Edireze the Action King. Have to look me and travel me. Ikaze. Nyuma y'uko aba ngaba batangaje ko rwose ngo batakiri kubarizwa kuri uno mugabo Murindahabi Irene, akaba ari umugabo ukomeye cyane muri sinema nyarwanda, ngo bamaze gusezera, ndetse ngo bitanatinze ntabwo tuzongera kubona ibihangano byabo cyangwa ibindi bikorwa byabo by'umuziki bisohokera kwa Murindahabi Irene. Mu kiganiro bagiye bakora, bagiye bagaragaza ko ngo ari ahantu habafashije cyane, ndetse nabo ubwabo bavuga ko ngo atari amasezerano baseshe kubera ngo bibagoye cyangwa se ngo ibindi. Bavuga ko ngo bari barabiteganyije igihe kirekire, ngo kandi babanje kubyitondera banabyitaho, ntabwo bitunguranye, ngo nubwo bitunguye ababibonye bo bari bariteguye. Ariko se aba bajeni beza b'abagari, nubwo wenda Vestine yamaze kwishakira umugabo we Idrissa Ouedraogo ubarizwa mu gihugu cya Burkina Faso, n'uyu nguyu Dorcas, byigenze bite ngo basezere kwa Murindahabi Irene wabanafataga neza akanabakorera buri kimwe? Nta kundi rero nuko bigenze. Ubwo Ishimwe Vestina na Kamikazi Dorcas bamaze gusezera n'ubundi kwa Murindahabi Irene, ibintu byahinduye isura. Ubwo ababakundaga n'abakunzi babo bose mutegereze bababwire aho bagiye gukomereza, gusa ntago bakibarizwa mu nzu ya MI Music. Naho njye wakubwiraga ibi byose ndi Ediereze the Action King. You have to look me and travel me. Naho ubutaha.